Murakaza neza ku mbaraga zo kwizera. Muribuka ko ubushize twavugaga ku gitabo cya Dr. Joseph Morphy, The Power of Your Subconscious Mind. Uyu munsi tugiye kureba uburyo bwo gukoresha ubwenge butagaragara kugira ngo ugere ku byifuzo byawe. Hari uburyo bwinshi bwo gushyira ibitekerezo byiza mu bwenge bwawe butagaragara. Reka tuvuge uburyo butatu bw'ingenzi wakoresha. Ubwa mbere ni ugusubiramo amagambo aribyo byitwa affirmations. Uburyo bwa kabiri ni ukwiyumvisha ibintu aribyo byiswe visualization. Uburyo bwa gatatu ni ugutekereza neza cyangwa gutekereza ibyiza aribyo positive thinking. Tudatinze reka duhere ku buryo bwa mbere, uburyo bwo gusubiramo amagambo aribwo affirmations. Affirmation ni amagambo uvuga kenshi nk'aho ibyo ushaka byamaze kuba impamo. Urugero, ushobora kuvuga uti ndashoboye cyangwa mfite ubuzima bwiza, nyamara ntabwo ahubwo ari uko wifuza ko buba bwiza. Ibi ubwenge bwawe butagaragara butangira kubihindura ukuri wifuza. Ndetse Dr. Joseph Morphy atubwira ko biba byiza iyo bisubiyemo mu gitondo ubyutse na nimugoroba ugiye kuryama, mbese nk'uko isengesho turivuga cyangwa uko dusenga. Uko niko umucuruzi avuga ati ndakorera 100,000 iki cyumweru cyangwa uko kwezi, nk'uwamaze kuvugana n'abazamuhahira kandi akabigeraho. Uburyo bwa kabiri ni uburyo bwo kwiyumvisha ibintu, visualization. Kwiyumvisha ni ugutekereza ukabona mu bwonko bwawe ibintu ushaka nk'ibiriho, ishusho yabyo ikaba igaragara. Urugero, ushobora kwiyumvisha ko ufite ubucuruzi bukomeye, iduka rihinda, cyangwa ubuhinzi bw'imbuto zifite uburumbuke kandi umusaruro ku isoko ugenda neza. Uko ubibona nk'ibiriho cyangwa nk'ibishoboka, niko inzira zo kubigeraho ziba zifunguka. Uburyo bwa gatatu ni uburyo bwo gutekereza ibyiza, positive thinking. Igihe cyose jya utekereza ibintu byiza. Irinde amagambo cyangwa ibitekerezo bibi kuko bikwangiriza mu buryo utamenya. Ubwoba, umujinya cyangwa urwango ndetse no kugambirira nabi biri mu bisubiza umuntu inyuma. Ibyo bikwiye kugambwa no gutekereza neza, kwigirira icyizere, guseka no kwifuza ibyiza. Ibi tumaze kuvuga bikubiye mu gitabo cya Dr. Joseph Morphy, The Power of Subconscious Mind. Ngaho rero tangira ukoreshe izi nzira kandi uzabona impinduka mu buzima bwawe. Ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibiganiro by'ubutaha. Murakoze.